Oya. Uresa horgu chahachi. Abana batire kare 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 kare. Umuntu uri kuvuga ubutaka bukasamuka. Abari baraho batirata weho warize. Weho utegeka bigakunda. Aya niyo mavuta dushaka. Imana ikumpera amavuta tegeka. Ibibazo bigashira. Imana ikumpera amavuta tegeka barozi bakagenda. Imana ikumpera amavuta tegeka ibyago bikagenda. Abantu turi kumwe dutera haleluya. Imana ikumpera amavuta tegeka. Tabashumba neza agapresenta n'abanyamasengesho neza niwe muntu ngo wasenze imisi myinshi asomye yego ngo yatindanye n'Imana bikomeye Imana imukoresha imirimo n'ibitangaza ngo yararabagiranaga wamureba mu maso amaso agahumuta isubirayo arasenga ngo arabasigasanga bahungu bavuze batubwa tudaheruka kumva Mose atubwira iby'Imana muturemera Imana ituba hafi njye kindi Imana ibishaka baravuga ngo hano ntabwo hakenewe imbaraga z'abantu ntabwo hakenewe ba data wacu ntabwo hakenewe amashuri twize nta nubwo hakenewe imiryango hakenewe yavuganye na Mose Mose irihe Mose nawe akayishaka akayibura ngo agira uruhande na wararira araboroga ati waranshutse ngo Imana irumva iramubwiritiraga bari kuza ariko barangihisha inshuti yanjye nde Aburahamu haleluya undi we yamuheye n'agakeregeshwa uwitwa Mose ngo niwe muntu wa mbere Imana yabwiye amazina yaramubwiye ngo nabanye na Aburahamu mbana na Isaka na Yakobo muri abo bose nta wari uzi uko nitwa usibye Imana ariko wewe akankubwiye nitwa Uwiteka niryo zina ryanjye yego kankwibwira umenye ntabwo uba Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV Hallelujah. Turasoma kuva ibice 34 duhere nanone ku murongo wa 34 kuva ibice 34 no murongo waho wa 34 aravuga ngo kandi uko yajyaga imbere y'Ima y'Uwiteka kuvugana nawe yikuragaho icyo gitwikirizo akageza aho asohokera agasohoka akabwira Abisirayeli ibyo yategetswe haleluya Abisirayeli bakareba mu maso ha Mose bakabona harabagirana Mose agasubizaho cya gitwikirizo akagezaho yongerera kuvugana n'Uwiteka Imana ishimwe haleluya haleluya ijambo Imana yanshize ku mutima ngo tuganire muri aya materaniro nifuje ko mbaganiriza ku gutindana n'Imana amen amen kubinjiye nivuze nitwa Ruhamanya Jean Claude neranira ku muhima niho mbarizwa hanyuma Imana ikaba uyu munsi yemeye ko tuganira ijambo ry'Imana ariko nk'abanyamasengesho tukaganira nanone ku gutindana n'Imana umumaro wabyo hano tusomye ijambo ritubwira ngo Mose ngo igihe yazamukaga kubonana n'Imana ngo yakuragaho cya gitwikirizo
akabonana nayo bakaganira ibyimuhaye akabigarura mu Bisirayeli ngo ariko bakamubona arabagirana ataratinda akongera gashiraho cha gitwikirizo. Amen. Ngo kugeza ubwo yongeraga kuzamuka kongera gutindana n'iki n'Imana. Hallelujah. Bene data, ndifuza ko dutindana n'Imana aho gutindana n'abantu, aho gutindana n'Abisirayeli, mureke dutindane n'Imana. Nitujya tubageramo tujye kongera twitwikira, nidusubira imbere y'Imana dukureho cya gitwikirizo. Niryo ncambo nshaka ngo tuganire. Mose, uyu Mose afitanye amateka n'Imana akomeye atandukanye n'ay'abandi bantu bagiranye nayo. Abanyamateka turabazi, turasoma cyane Bibiliya yitwereka abantu bagiranye n'Imana ubushuti. Mu by'ukuri kubana n'Imana bigira kategori. Mwumva abenshi turavuga ngo kw'abantu badasenga bahirwa, ngo ariko basenga, ugasanga iyo bigerageza kenshi byadufasha. Iryo jambo turaryibaza. Ariko Mana, ko tumara yitatu mu nzu yawe bikanga bikitugatugira ku mitwe yacu, ariko abatazi kuvugana Mwami Yesu bagahirwa. Tunakorera hamwe bakagira abakiriya benshi, ariko yego ibyabo ni ibyako kanya, twewe tugira bibiri. Haleluya, haleluya. Tugira inaha tukagira ni wacu. Kategori rero ya mbere nshaka kuvuga, uwo muntu uhirwa tuvuga buri munsi agira uburenganzira ku Mana kuko yaremwe n'Imana. Inamira terana yiga kukurema umuntu. Uyu muntu naho yananira Imana, nahoze numva bavuga umugongo akajya ahora asohora amaguru mu mugongo w'Imana, yeme agahakana n'ubumana. Uyu muntu Imana ibifite mu nshingano kumubeshaho nk'Imana yamuremye. Yego, iyo ni kategori ya mbere. Iya kabiri, Bibiliya Yohana yaravuze ngo icyakora bamwemeye bakizera izina rye, ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana. Iyo ni kategori ya kangahe? Ni ukuvuga ngo avuye mu mubare w'abantu b'Imana ageze mu mubare w'abana b'Imana, ari habiri, arenze sikariye ya mbere ageze ku ya kabiri. Hari kategori ya gatatu, ariyo mpamvu nshaka kuvuga kuri Mose. Yitwa kuba inshuti n'Imana cyangwa gukorana n'Imana. Iyi kategori uyihabwa no gutindana nayo. Turumvise? Iyo utindanye n'Imana ugenda uzamuka ku maesikariye. Nari nkwifurije iyi kategori ya gatatu, muzi umumaro wayo. Ntabwo uhora usaba, ahubwo hari ubwo ujya ugakoresha ububasha nk'umuntu ukorera, ukorana n'Imana muri birimwe. Eliya yarabikoze. Yego, Bibiliya ivuga ngo yari umuntu nkatwe, ngo burya hagarika imvura. Ntabwo yabanje gusaba audience mu ijoro, yaravuze ngo ejo nari kumwe nayo, mu gitondo twari kumwe. Nta mpamvu kankoresha ububasha nahawe. Niba mudahindukiye ndarahiye. Wa mvura we, ntuzongere kugwa imyaka itatu n'amezi atandatu kugeza ubwo nzongera kubitegekera, kubera gukorana n'Imana. Pawulo yabivuze rero, aravuga ngo ubwo dukorana nayo
tuvuge ngo amina ngo turabinginga ngo ubuntu twahawe twe kubupfusha ubwo dukorana kategori yo gukorana n'Imana niyo dukeneye muri iyi minsi yageze ku muntu witwa Dawidi niyo mpamvu yakoraga amafuti menshi Imana ikihuta n'imbabazi iza Dawidi yazitwaraga aha kubera iki yakoranye n'Imana ngo yavugaga gatati mwami Yesu ndongeye Imana igahitiza ati ndabizi niyo ugeze mu murimo wanjye ukorana imbaraga sinagutakaza ngo bikunde undi wageze kwiyo kategori na Aburahamu muribuka bibiri ravuga ngo niki nakora ngihisha inshuti yanjye nde Aburahamu haleluya undi we yamuheye n'agakeregeshwa uwitwa Mose ngo niwe muntu wa mbere Imana yabwiye amazina yaramubwiye ngo nabanye na Aburahamu mbana na Isaka na Yakobo muri abo bose nta wari uzi uko nitwa usibye Imana ariko wowe akankubwiye nitwa Uwiteka niryo zina ryanjye yego kankwibwira umenye ntabwo ubana n'Imana isaza ndi Uwiteka iri jambo risobanura iyahozeho ikavuga iriho ikavuga n'izabaho kankubwira ijambo rikomeye nugira ngo wamwagiranye amasezerano n'umuswa n'uwahozeho n'uriho n'uzanahoraho abantu bari hano tuvuge ngo amina cyane niriho ntabwo muzayisanga mu bitari kibagabaga ntabwo uzigera uyibona ifashe imbago n'Imana ishoboye byose rangije ramubwira ngo ndi uwo ndiwe haleluya nduwa ndiwe nzagendana nawe haleluya imukorera kandi kantu kamwe ko kumwiyereka muri aya materanira Imana ikwiyereke nari mvuze ngo Imana ikwiyereke hoya umaze iminsi ureba mu mugongo wayo ariko noneho guhindukirira kumana Imana itwiyereke ngo yaramubwiye ngo ninje imwiyerekera mu gihuru arayibona yangije namubwira ngo genda ujyane n'Abisirayeli ibindi nzabivugana na si ntinda yarabajyanye abageza ku nyanja Imana iti muhagarare Mose aranzi ariko nshaka kwibwira nabo turi nabo bari hamwe yego mubamba amahema hafi y'inyanja manze nkurure Farawo muzane ntabwo Imana yakwibwira Farawo nta wuhari ntabwo kuyumva byakunda ntabwo yakwibwira ukiri kure y'amazi ntibibaho irabanza yakuzana ukabamba ihema ikabona kugusobanurira Imana wakurikiye yariyo amen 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 iraza irababwira iti mubamba amahema mu gitondo ngo bumve amagare ya Farawo bati ntimwatubwiye ko basigaye ntitwari tuzi ko twabasize ayo magare n'amafirimbi n'ayabande Mose atubwo simbizi biracyaririye abantu bamwe bati nyamara dushaka twatangira kurira imisozi wakurira ugahanuka baravuga bati n'iyi misozi ntitwayishobora abandi bati se turaca hehe ko tugeze ku mazi Baroni bafite inkoni ngo bagashiramo ngo bumva hamaza ageze Imana itarakwisobanurira ntago byashoboka ngo bashizemo inkoni ngo bumve ko amazi ari maremare bakandagijemo n'amazi bakandagijemo n'amaguru ariko Imana ntago yakivuze barangije ravuga ati mubambe nikwivuze barabamba bararyama ariko aba bakurikiye ntibaryama bakomeza kuza ngo bageze iruhande rwabo Abisirayeli bararira baraboroga induru ziravuga bibiri yivuga bike nyo baravuze bati nangwa ni nangwa n'ubukarane bwa harahirya umuntu yarya guturaye duca gataha hano ndareba n'urupfu ariko hariya rwari kuza kera none dore ngaba ikomana
umuntu akaraba abana be batandatu ndabajugunya mu mazi bagera iriya biragenda bite ngo barongera ngo bahindukira Imana ngiki kintu Imana irishaka baravuga ngo hano ntabwo hakenewe imbaraga z'abantu ntabwo hakenewe ba data wacu ntabwo hakenewe amashuri twize nta nubwo hakenewe imiryango hakenewe yavuganye na Mose Mose irihe Mose nawe akayishaka akayibura ngo agire uruhande nawe ararira araboroga ati waranshutse ngo Imana irumva iramubwira iti rega bari kuza ariko ndi iruhande rwanyu ibigukomereye ibikuruhije ibikubabaje komera iri iruhande rwawe ndahari niki gitumye untakira Mose ati nawe ntukigeze uwite none sintataka singaya amagare amafarashi singaya none singabasingizi inyanja singiye reba iriya misozi Imana iti ndi Imana idaterwa ubwoba n'imisozi miremire n'amagare ya Farawo no guhurura kwabo ndi uwiteka Imana ishoboye byose nta kintu gitera Imana ubwoba hano kimwe kukwegera kwabyo ntibitera Imana ubwoba bati ndumva mufite ikibazo gikompari bati ngaba ngo babegereye gake Imana irababwira ngo kambaho ikimenyetso cy'ukompari Imana yakikumpereye ariko Imana yaguhaye ikimenyetso cy'ukwihari njye natangiye gufashwa Imana yacipfa kubihari irababwira ngo barihe ngo ngaba ariyo Imana itikambereke ko ari njye waremye ikirere ngo abategetse ikirere uruhande rumwe kiba umwijima imbere yabo ngo kiba kiramanutse abantu batahuye ngo akumva abantu bari kugonera hijya ngo bo bakazinga imyenda Imana irababwira iti mwambonye bati tubonyeho gato hoya muracashidikanya bati menye uhari turakubonye nubwo twabonaga urupfu ruri hafi ariko urudukuriyeho Haba ngo bazinga bitonze tekereza ubumana kugira ngo hano tube turi ku izuba n'uyu muhanda wo hepfo baryamye bege Imana ariko iyi Imana twakurikiye muracayishidikanyaho mureke tuyikomera amashi menshi umva Imana Mana iti ngaho mugende Mose bwira Abisirayeli bakomeze bagende babwira birira bari abanyegiputa babona ubu n'ubwa nyuma ntibazongera kubabona ukundi hari igihe Imana ikuraho ibibazo bikibagirana ukundi nawe ufata inkoni yawe Aaron ati Mose si ya yindi twaze dukozaho ngo twumva aho amazi ageze Mose ati nuko itari yaka twiyeretse arangije ngo ijwi rivugira mu ijuru ngo ngaho rambura amasegonda make amazi arumva Imana iti mwambonye bati iti ninge ndi kumwe namwe ngo irakomeza barambuka Bibiliya simba itinda iravuga ngo ifarashi n'uwihetse ibiro hahe mu nyanja Farawo ntibakongera kumwibuka bageze ruguru baracuruza bamera neza bagubwa neza bari ngumba barabyara yego abari abashonje bararya abajyaga mu mahema batura muri zanzu zibitwe zitwa mpande zose urahari Imana abambaraga nabi bakambara saa sita na nimugoroba abaryaga nabi bagatangira kurya ibisorori byinshi baribagirwa yego baribagirwa ariko nakunze Mose araprezenta abashumba neza agaprezenta n'abanyamasengesho neza niwe muntu ngo wasenze iminsi myinshi asomye yego ngo yatindanye n'Imana bikomeye Imana imukoresha imirimo n'ibitangaza ngo yararabagiranaga wamureba mu maso amaso agaha umuti subirayo arasenga ngo arabasiga asanga abahungu bavuze batubwa tudaheruka kumva Mose atubwira iby'Imana muturemera Imana ituba hafi ngo bareme ikimasa
uwabyaye akaba ari cyatura amaturo, uwarokotse impanuka akagishima, uwariye akaba ari cyasingiza. Imana iti bisinabivamo. Mose manuka, ngo Mose aramanuka, ngo ahageze arababwira ati ibi ni biki mwakoze, ngo akora ikosa rikomeye atindana nabo mu magambo. Ibi ndabibinyamye, ntitugatindane n'isi, atindana nabo. Ariko ntabwo mwibuka baranga bashinga amazu, ari igihe uvuga bikanga, ariko ntabwo mubyibuka bati rukubwira ndese ko ibiryo bihari, urukubwira nde ko amafaranga ahari. Mose atamba nashira nzaba mbareba, bati ibyo birakureba, uyu muzingo w'amafaranga wazashira ryari? Ngo atindana nabo, ngo havamo abagabo babiri batubundi udukura muri Egiputa utuzana ngo tugeze aha. Wize angahe? Wize muri Harvard, wize muri Yerika, wize muri Inesi, wize angahe? Kumbe ubwiza bw'Imana bwari bwamuvuyeho. Batangira kumubaza ngo harya uruwe, baramwanariza. Yego, kora ati niko, wize biyoloji, wize shimi, wa mugabo utanazi kuvuga uvuga utaruka, utugejeje aha ngiki? Mose ngo arababara, ngo sinzi ukuntu yihereye, burya n'amasengesho arabikika. Abantu bari hano, haleluya. Uko haba banke y'amafaranga n'amasengesho burya aradepwa. Sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Hari igihe usengera ikigeragezo, amasengesho yakirusha imbaraga kikagumaho. Imana ikavuga iti ntabwo yasenze nayagura ibirayi, ngiye kuyamubikira, nahura n'urugamba, nzamuha kaga karitagenda bikuze. Ariko abantu banyumvisha, haleluya, arabikika, masengesho arabikika. Hari igihe usengera igitenge, Imana iti ndagurana amasengesho y'iminsi ibiri musaza, mujyanire nagera nabari muri materineti, nzamuha agakarita ajye ku cyuma abikuze ya yandi. Mose ntabwo yongeye gusenga, ahubwo ngo yaragiye kuri banki arababwira ngo ayo nize ngiye kuyabereka, niba koko ari Imana yampamagaye. Yego, ubutaka nibwasamuke bugira ute bubamire, ngo ako kanya ubutaka buhita bwumva ngo burasamuka bugira ute. Abagore babo bati twe ntago tubivuzeho. Oya, uresa ahorwa icyaha cye. Abana bati reka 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 reka, umuntu uri kuvuga ubutaka bukasamuka. Abari baraho bati rata weho warize, weho utegeka bigakunda. Aya niyo mavuta dushaka, Imana ikumpera amavuta ategeka, ibibazo bigashira. Imana ikumpera amavuta ategeka, abarozi bakagenda. Imana ikumpera amavuta ategeka, ibyago bikagenda. Abantu turi kumwe dutera haleluya. Imana ikumpera amavuta ategeka. Amavuta yo kubona imbebe wawe ngo ngurimuka, ayo siyo dukeneye. Amavuta yo gusuhuza umuntu ngo ubwo arabimpaye, ayo siyo mavuta dukeneye. Dukeneye igitinyiro cy'Imana, haleluya. Dukeneye ko abantu batubona mu maso amaso agapfa. Hanguru kwirungwe ngo ngo agace ntuyemo ngo nabarozi gusa ngo ndimutse, nta mavuta ufite. Ngwino ku Mana igusige. Maze iminsi utindanye n'abantu, unatinze gushaka ngo barankagiye. No, ngwino utindane n'Imana iguha amavuta yo gutegeka. Mana ishimwe. Arategeka ubutaka burasamuka bugira ute, arasinsibanye. Imana imukora mu ntoki ati nuko sha, arababwira ngo muzongere. Uhereye uwo munsi niyo yakororaga barava bati karame mwami, nicyo ugiye kuvuga. Imana imukangira rimwe, yavangwa mugende batatongera gutegeka ubutaka. Ariko Mana
dafashijwe yaravangwa mu pfukama bati ngo yaravuze ngo mbara rimwe kabiri gatatu kino gika kiri hano cyasimbuye imana mwagisenyaguye batatongera kurakara ubutaka bukamira abandi manishi ariko ngo ubwo bubasha n'ubudahangarwa ngo yabukoraga kuri Sinai imbere y'Imana muzu tutubazo dusengera dukemurwa nakantu gatoya amavuta y'Imana amavuta dukeneye ijambo ritegeka ijambo ry'ububasha ubwo yatindaga mwisi si yaramwonkaga ariko ngo yajyari imbere y'Imana ikamutotobeka kaza ameze nk'urubura rucyanye bamureba bati yewe bati Mose turakwinginze gisubizeho subizaho amaso ari gupfa akagira atyo akababwira ati noneho mwumva ko Uwiteka ntumye ati n'Imana ishoboye byose bati n'Imana ifite ubudahangarwa bwose bati karame iravuga bikaba yategeka bigakomera iyi kuyo umukene ku cyavu nta wamusubizayo iyi kenyeje nta wakenyuruza iyi shingiye ntabwo agaruka uwizamuye nta wamumanura Mose ati n'Uwiteka niko yantumye bati tuzagera Kanani bati mu gitondo tubyuke tugenda kubera kurabagirana bifurije kurabagirana bifurije kurabagirana uva mu masengesho urabagirana iyo batangiye kukubaza ngo hajya ngo yavuze ubutari wakarabagiranye hari abo twari kumwe jo nababwiye ngo nta mpamvu nimwe yo kwisobanura ahubwo icyo ufasha kiragusobanura nababwiye nti Dawidi amaze guca igihanga cya Goliyati ntabwo yongeye kuva ngo ndi mwene Yesayi no yagifashe mu ntoki uwahuye na uzi Goliyati yakire bati Imana ikoze igitangaza n'ukuri kwima hi ntawe yongeye kubwira ngo ndi mwene kanaka barebaga igihanga bakamenya havuye haleluya bamutereye imbyino yako kanyu buryo bayihimbyemo simbuzi bayiyepeteraho baravuga ngo Sawuli yisha uduhumbi ngo nawo Dawidi yisha inzovu kubera igi gihanga arabagirana gifashe mu ntoki avuga ati Uwiteka wandokoye ni wowe wongeye kundokora mureke Imana iduhe ubwiza haleluya Imana idusige aka gasuzuguro badusuzugura nuko twisize hubika dusiga muri amateraniro ukava murabagirana Imana igahabwa icyubahiro Imana iguhe igitwikirizo nicyo tugiye gusengeramo ntago ntinda Imana ikumpera igitwikirizo mu aya materaniro iguhishe ikumpishira Imana ibigushaka bikubura Imana iguhishe ibiguhiga bikubura Imana iguhishe oya nari mvuze ngo muri iyi minsi uyu mwaka utararangira Imana iguhishe mana yanjye ya mubyayi uri hano Imana iguhishe ibidushaka ni byinshi Imana ikomere igitwikirizo burya byatubuze biri iruhande rwacu natwe tubiri iruhande n'agahema Imana yaduhaye Imana ikumpera agahema mu izina rya Yesu mwakira ijambo ry'Imana mahaguruke dusenge ntabwo ntinda jambo nari mbazaniye niri rivuga ngo Imana iguhishe kumpishire mu iyi minsi ibigushaka bikubure birahari birahuruye ni nk'amagare yihuta ariko Imana ikura inziga ku magare yabyo dukomere Imana amashi menshi cyane Mana turagushimye uriyo kubahwa uriyo gushirwa hejuru nta yindi mana utundi ni utumana nta yindi mana yari mfubyi zigakura usibye Elishadai
nta yindi mana ibesha umuntu mu mujyi wa Kigali ntashinja na rugero usibye Adonai. Nta yindi mana idukiza uko bwije n'uko bukeye usibye Imana ya Isirayeli. Nta yindi mana tuzasenga tubyemereye mwaya amateraniro usibye Imana yaremye ijuru n'isi. Nta yindi minwa yacu izavuga, nta yindi tuzaririmba, nta yindi tuzacurangira usibye Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Nta yindi mana, nta yindi mana, nta yindi mana. Ntabwo turi abashera, ntabwo turi ababayari, turi ab'Imana ishoboye byose. Nta yindi, nta yindi turerera abana, nta yindi dukiza, nta yindi bana natwe, nta yindi twubaha abadusuzuguye, nta yindi dutarura abadutaye, nta yindi tuvuga neza abatuvuga nabi usibye Imana yo mu ijuru. Tukuramburiye amaboko Mana, aya maboko tuyakuramburiye, tugukomeye mu mashi menshi cyane, tuva ngo nta yindi mana usibye wowe. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo, amena. Imana ibahe umugisha cyane.